Chérie, chérie. Oui, chérie. Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Ça va, chérie? Chérie, nawe mfite igitekerezo rero, maze akanya hano ndi kubitekerezaho. Iriya nzu yacu urabona ntabwo iruzura, kandi dukeneye amafaranga menshi, kandi amafaranga urabona yadushiranye. Ko hari ukuntu najyaga mbona cyangwa guverineri kikwirebesha neza, nta kuntu twakora umuti tukagikoraho amafaranga Chérie, aho twayabona niyo ibyacu ubona twayoza. Inzira nziza twacamo kugira ngo tubone amafaranga? Rwose chérie, ihangane ubitekereze Ubwo se urumva neza. Nabitangira gute koko? Chérie, none twabigenza gute? Ndabyumva, ntabwo mbyanze, ariko iyo nzira, chérie, oya, tekereza iyindi nzira. Ubwo se urumva na ubu Mana yanjye. Chérie, ni ukuri wabishatse wabikora. Akareka. Ntabwo Ntabwo ari ari ibintu ingeso bigoye. yanjye, mbabarira. Byose ni ibikibazo. Chérie, ni ukuri ibyo nkubwira nibyo. Chérie, bitekerezeho neza kandi twabikora, kandi ntabwo byakunanira, chérie. Ngaho ngira inzira nacamo, umuntu w'umushuti koko. Chérie, ngewe rero icyo ndi gutekereza dushobora gukora, wowe ukamwandikira mukavugana, hanyuma mukadiringa akaza hano mu rugo, tukaza kumufatira mu cyuho, ukaza kumujyana mu cyumba tukamufata, twamufata tukamutegeka agomba kudusinyira sheke ya mafaranga dukeneye, ubundi akayaduhereza. Ntabwo yakwemera ko tumuhamagarira inzego z'ubuyobozi kandi ari umuntu w'umuyobozi. Chérie, bitekerezeho neza kandi nzi ko bitakunanira, sibyo? Chérie, ni ukuri bitekerezeho neza, bitekerezeho neza, aya mafaranga tuyabone twuzuze inzu yacu, kandi nzi ko nubitekerezaho neza rwose, chérie, urabikora, urabikora. Umva. Ndabizi, ndakwizeye kandi. Sinzi mbikoze kubera ko, ariko ufate telefone yanjye aba ariwo mwohereza message, naza nyine bigaragare ko ari njye, ariko uwo si ntabwo nabona amagambo mvuga. Chérie, Umuntu kubera w'umushuti iki? koko wamukorera ibintu nk'ibiriya? Ariko urumva ibyo bintu bibaho? Chérie, rega dukeneye amafaranga. Nyine dukeneye amafaranga, ndabyumva, ariko ntabwo ariyo yari inzira. Fata telefone yanjye nyine ubikore. Ngiyi, fata telefone ikora. Njye ntabwo nabishobora rwose. Fata telefone ubikore niba ariyo nzira ubona wahisemo. Chérie, ntacyo, ngiye ndaje. Nuko. Mbikore ngewe, mwandikire naza, wowe urakitinga nk'aho ari we wamuvugishaga, ku buryo gahunda zacu turi buzikore neza kandi zigacamo. Si byo se, Bikore. Chérie? Nyine bikore mwese, bikore. Chérie, reka mbe nibuzabuza hano hanze rero, ubu ubyitaho uriya mugabo, tureke aya mafaranga turi bamukureho, sibyo? Chérie, ndabizi urabikora kandi urabikora neza. Hello? Ni byiza. Yego, ni njyewe. Ni njyewe wazi kuberesha. Ngwino mu rugo, nta kibazo. Ngwino, nta kibazo. Sawa, merci. Karibu. Meze bite se? Sawa. Amakuru? Ni meza. Meze neza, nkukumbuye cyane. Nanjye. Tuburanyeho. Nayo nkukumbuye kabisa. Nanjye ni uko. Meze ute se? Turaho. Nari ngukumbuye sana, ahubwo ntakomeje kukwicisha amagambo, urafata gake. Hari jus, hari fanta. Ku bw'ibyo ngibyo nanjye numva nkukumbuye, ndumva nta kintu wampa cyasimbura urukumbuzi nari nkukumbuye. None se bimeze ute? Izi neza. Cyane, umugabo se ari he? Hari safari. Ari safari, ndumva ari sawa. Nanjye nyine nje ncitse akazi kuko nari nkukumbuye cyane pe. Kubera iyo message. Iriya message yankoze ku mutima, ndavuga ati reka nemere nze musure. Yemwe nkazanye no mperekeza, imodoka yanjye iri hariya, umupolisi ayiriho hariya hanze. Ni byiza, nanjye nishimye. Urishimye? Cyane. Ntawandusha. Ahubwo haramye naguteguriye tujya kuruhuka, ikibazo? Nta kibazo, nimba wizeye ko umugabo atari Ego. atari. Kwamaze hafi y'insemene adahari, uragiye ntabwo ari na umashini, haramye nawe naguteguriye tujya kuganira, hari ikibazo? Nta kibazo. Wow, byiza cyane kabisa, nicyo mukundira. Ariko nizere ko umugabo wawe atari hafi aha. Sinakubwiye ko adahari? Ntabwo ahari, amaze y'insemene adahari. Nizere. Nakubeshye se wowe? Nizere ko utambeshya, nicyo mukundira reka. Merci. Ngaho ngwino, karibu. Ikibazo. Dore uru rugozi ntirwagushyuha, rukuremo. Ruracyuhanye, nta kibazo. Rukuremo, arashyushya ukuntu. Twisanzure, nta kibazo. Nta kibazo chérie. Gavana mu cyumba cyanjye n'umugore wanjye Wambwiye mu ko buriri bwanjye. Wambwiye ko umugabo wawe nawe uhari. Ntabwo ibintu bishoboka, umugore wanjye ntabwo bishoboka. Mbabarira. Ndaguteza inzego, ndaguteza Mbabarira inzego. kabisa. Reka mpamagare. Mbabarira. Reka mpamagare. Mbabarira basi, wineza abayobozi. Wineza abayobozi. Wibikora chérie. N'uyu umugore wawe. Oya. Wibeshya nakugira. Nta mbabazi zihari, nta mbabazi zihari. Njyewe- Ubu ni uguhamagara. Oya, Chérie, wihamagara, chérie, wihamagara, chérie, mbabarira, chérie. wihamagara njyewe. None biragenda bite? Biragenda bite? Cyane ni ubwumvikane. Aha, Urashaka ngaho iki? twumvikane, Urashaka ndashaka amafaranga. Nta kibazo umuntu Chérie, wihamagara. Miliyoni 6 urazimpa. Ntuneze abantu, nta kibazo ndayaguha. Miliyoni 6 urazimpa. Sinyira sheke, ndavanga. Ntabura amafaranga. Sinyira sheke. Nta kibazo, ndagusinyira kabisa. Gira vuba, gira vuba, cyangwa nguteze abashinzwe umutekano. Nta kibazo, ndaguha kabisa. Akira, agenda kuri banki, ariko winteze abantu kabisa. Okay. Nzongera gufatira mu rugo rwanjye, uzambona. Ni gasopo nguhaye. Ntabwo nzagaruka kabisa. Mbare kabiri kandi Ntabwo nzagaruka. wansohokeye mu cyumba. Ntabwo nzagaruka, ihute ubikuze kabisa. Genda nyine, fata ibyawe ugende, fata. Wanduje umugabo ibyawe wawe. ugende, genda, genda, oya reka. Genda. Ntabwo nagenderaho, ntabwo nagenderaho n'amafaranga yose ntanze, n'amafaranga yose ntanze, ntabwo nagenderaho, ntabwo nagenderaho n'amafaranga yose ntanze, ntabwo nshobora kugenderaho, ntabwo nshobora kugenderaho.